ndi umwana wa kabiri mu nda ya data na mama mu bana 15 iwacu babyaye ni njye mwana wa kabiri babyaye abana 15 kuri papa na batanu kuri papa na mama se cyangwa papa afite abandi yabyaye hanze kuri papa bagera muri 20 banarenga nkabwira imana ngo uzampa umugabo ugira ubuntu bwinshi utari igisambo tuzajya tugira abashyitsi urumva mu ntara no guhinga ibijumba n'imyumba ati kubera ukuntu abantu bantinyaga badakijijwe ntabwo yagombaga kugira ikintu ambaza ariko akankunda atarabimbwira yumva amakuru ko mfite ubukwe umudiyakoni wabo afite ubukwe abona byarenze ihaniro kuba yandambagiza ajya kumupfuma aza afite akantu urabona amasashi yahozeho y'icyatsi yabaga ariho karindari aza ayifite mu ntoki yayizinze nk'uko umuntu yagusuhuza afite nk'akanote mu kiganza ashuhuje arakamfumbatisha n'imfunguzo yahagurutse aho nanjye njya mu nzu mpita nshyiramo agatenge ndamukurikira ari saa saba z'amanywa ababyeyi banjye bari aho ubwo sinigeze nsubira mu rugo mu ncamake birangira ngiye ndabyibuka narindi no mu masengesho y'iminsi 7 uwo wari umunsi wa 4 w'amasengesho umusore ahita ko akinga arambwira ngo uziko uyu munsi ubaye umugore wanjye simuzi ntituraganira cyakora namubonaga ari umusore w'umujeni unatuyoboye basaza banjye n'amafamiye barazamuka batekereje ko batangiye kunywera baza baje kunyura n'ibiziriko tubone uko gusuhuza kandi nanone tukwifuriza amahoro n'imigisha biva ku mana data twese weho mukunze wa Isezerano TV aho uherereye hose kandi nanone tuboneho kugushimira yuko ukurikirana ibiganiro byacu 5/5 ari nabyo bidutera kuraje zo gukomeza gushaka ibindi biganiro ni muri urwo rwego kandi murabizi ko tubageze ibiganiro by'iyobokamana muri ibyo biganiro tukiyambaza abakozi b'Imana batandukanye uyu munsi twagira umugisha wo kongera kubana na konti tineri twabanye mu minsi ishize atugezaho ubuhamya ubutumwa bw'iby'Imana yari yaramuhaye byatumye twifuza kandi nanone kumenya ubuhamya bwiwe nibwo tugiye kugarukaho abataramubonye ubushize reka tumusabe abanza bibwira amazina anabasuhuze tugaruke twinjira mu kiganiro nyirizina murakoze ndabashuje baduteza amatwi nongeye nagarutse ku bantu tutabanye batatwumvise mukunde ne Frotine kontineri y'Imana turika ku itorero rya Beteli ku Murindi mubyeyi w'abana 9 ndashimira ubuyobozi bwatugiriye icyizere ngo tugaruke kuganira no kongera gutangariza abantu ubwami bw'Imana Imana ibahe umugisha turagushimiye ko ngiye kugaruka mbere yuko twinjira mu kiganiro rero nubundi turagira ngo tugusabe usengere abakurikira kino kiganiro ndetse n'umwanya tugiye kwinjiramo ahubwo buhamya kuba Imana dusenge turagushimiye Mana nziza tugushimiye ko uri umwami utari umunyamwaga tugushimiye ko watumenye kera kandi ibyo wavuze ku muntu byanga byakunda bibitegeko bikubahirizwa kubera ko nta wagukoma mu nkokora turagushimiye ko ijambo ryawe ari umuhigi uhiga kandi akavumbura hahirwa uryitaho ijambo ryawe ntabwo rizagenda ubusa rizashyirwa risoje icyo waritumye kubera yuko uri Imana ifite ububasha n'ubushobozi turasenze dusengeye amatwi yose agiye kumva ibi biganiro n'ubuhamya kugira ngo batere inkunga yo kumva neza ko icyo wagambiriye ku muntu naho cyatinda ariko kizasohora nutugirire neza udufashe kandi ndakwinginze kugira ngo nanjye ugiye kuvuga ume kuvuga ukuri nk'uko kuri mu mutima kandi bizarokora imitima y'ababyumva abantu bongere bagira ibyiringiro bamenye ko igiti naho cyaba cyaratemwe iyo Imana ifite gahunda kuri icyo kirongera kigashibuka kikera imbuto ziruta n'iza mbere ngaho komeza kubana natwe no kudufasha mu izina rya Yesu niho tubisabye amen urakoze kuba dusengeye continue nyuma yo kumva ubuhamya bwawe ndetse nyuma yo kumva ubutumwa bwe bw'uko wagiye mu ijuru ukagaruka ugaruwe n'imyenda n'imyenda warubereyemo abana bw'ibyo wari warabemereye byatumye tugira icyifuzo cyo kumenya ubundi uyu muntu wagiye mu ijuru akagaruka ubundi ni muntu ki kavukiriye ni iyihe yakuzate yakijijwa te
nicyo cyiciro tugireye ngo wongere uyu munsi dusangize. Murakoze. Ubusanzwe njyewe mvuka mu karere ka Bugesera cyahoze ari komine Ngenda, niyo kavukire yanjye. Uburyo nakijijwe, njye nakuriye mu rusengero. Nakuriye mu rusengero kuva mfite imyaka 7, nibwo natangiye iyobokamana, mbatizwa muri 88, ubwo nabatijwe mu mazi menshi, ntangira urwo rugendo rwo kuyoboka Imana ndi umuririmbyi, nabaye umunyamasengesho, ibyo bitabahetsi, iwacu muri ADPR basengeye, mfite imyaka 14, mba umubwiriza butumwa bwiza, mfite imyaka 17. Urwo rugendo rwose navuga ngo nta buhamya bwo kuba Imana yarankuye mu byaha njyewe ngira, ariko ngira ubuhamya bw'ibintu nagiye mbona Imana ikoresha amaboko yayo. Ego. Rero muri ibyo bitangaza uraza kutubwiraho, ariko tubwiye ukuntu weho utavukiye mu rugo rw'abapagani, kuko urukumva avukiye mu muryango ukijijwe, ubatizwa mu mwuka wera, utangira kuba umuvugabutumwa, muri make utangira gukoresha impano z'Imana. Umuntu yavuga ko wanazikoresheje ukiri mutoya cyane. Muri icyo gihe uri kumva, muri icyo gihe cyo kuba wari umukobwa ariko wuzura umwuka wera, wabagusute n'abandi bakobwa batuzura umwuka wera, weho wuzura umwuka wera. Murakoze. Mugisha nanagize na njya mutekereza nkumva nuwo ku rwego rwo hejuru. Ubundi mu busanzwe ntago nigeze mvuka no mu muryango ukijijwe. Cyakora amateka ambwira ko kaka wanjye cyangwa nyogokuru byara data we yamye ari umupantekote wa kera. Agakiza kanjye rero fondasiyo yako ni kumwe abana ba kera barirwaga kwa banyirakuru. Nagakuye kuri nyogokuru, naramurazaga kwa njyana mu rusengero, mugiriraho umugisha gutyo. Ariko data umbyara ntagakijijwe, naje kugira umugisha nyuma za 2000, nibwo nagize umugisha mama wanjye umbyara arakizwa. Ariko iyo myaka yose yabanje nta muntu muri famiye naho mvuka wari warigeze amenya Yesu nk'umwami n'umukiza, yari njye njyenyine. Haba ho mama wanjye avuka cyangwa ho papa avuka, kwa papa bo n'ubu nta muntu n'abantu batari bakira Yesu, abagiriwe ubuntu bwo kuba bahari ntago bakijijwe. Ariko uko gukizwa murabizi mwese abaduteze amatwi, Imana twizera iravuga. Urasenga Imana ikavuga nzagira gutya, ikajya impa amakuru mu muryango uzakizwa. Ubundi nabayitabaza mu muryango cyangwa mu nzu kwa data. Ndi umwana wa kabiri mu nda ya data na mama, mu bana 15 iwacu babyaye. Ni njye mwana wa kabiri. Babyaye abana 15. Kuri papa na batanu. Kuri papa na mama se, cyangwa papa afite abandi yabyaye hanze? Kuri papa bagera muri 20 banarenga. Ubwo 15 kuri mama? 15 mama, nkaba ndi umwana wa kabiri. Njye nari nzi ko byibuze umubyeyi abyara 12, nari nzi ko ari bo benshi. Oya. Impamvu mama yagiye abyara inshuro nyinshi akagira ibyago abana bagapfa. Ubwo Imana ikagenda imushumbusha. Rero muri urwo rugendo rwose rwo gusenga no kumva Imana ivuga, yajyaga ivuga ngo abavandimwe nzabaha agakiza, ntago ari jye jyenyine. Mbitegereza igihe kinini, ubu tuvugana abanteze amatwi Imana irasohoza. Mama wanjye arakijijwe, basaza banjye barakijijwe. Ngire ngo mu nda ya mama abantu bose bagiye barukoka, umuntu umwe wenyine niwe dufite umwana umwe niwe udakijijwe. Ndirimbana muri korali n'abavandimwe banjye bane, barumuna banjye batatu, nanjye mukuru, tuba muri korali imwe. Urumva ibintu Imana yagiye imbwira mu bwana senga yarabishohoje. Ubu uyu munsi inda ya mama agakiza karinjiye, ariko ninjye tabaza mu muryango. Rero muri urwo rugendo rwo kubana n'Imana, njya mbiganiriza n'abana banjye nkababwira ngo mba numva ari igitsika mutima, nagiye mbana n'Imana uko nayigishijwe, numva nyine Imana hari ibintu tayibangikanye. By'umwihariko urubyiruko, nakuze niyubara, indangagaciro zandangaga nari umukristo. Kandi ubyiyumvamo mu gihe cyanjye, n'ubu abashumba bagiye banshumba benshi baba baduteze amatwi babibabwira, nagiye mbaho ndi umwari wirinda ibyaha. Nkabyirinda mu migirire yanjye, nkagira impuguro nyinshi
mwuka namwuzuye nkiri muto agenda nkuza nkagenda menya n'ibintu byinshi bimfasha kuba mu buzima busenga nibyo byamfashije kuba umukobwa noneho mu buzima busanzwe nagiye ngira igikundiro ndambagizwa ndi muto ntaranamenya n'ibyari byo igihe rero kiza kugera mu ncamake ngira umusore arankunda bamwitorero ankunda ariko njyewe ntamukunda na cyane kumwuka wera twabagamo icyo gihe wumvaga atari ibintu byo gusukumira ibintu by'abasore nta nubwo wahitaga wumva ari ibintu bikujemo byasabaga kwitonda no gusenga umuntu akaza kukurambagiza ukavuga se warasenze ku ikubitiro nicyo wahitaga umubaza uje kumbaza warasenze wenda akakubwira ati narasenze warasenze simana ikubwira ko ari njye akubwira ngo nagize ibimenyetso hari ibintu twabagamo muri icyo gihe kandi tukabona byaragiye bidufasha mu gukurira mu buntu bw'Imana tudashayisha kuryo wabyifuriza nabiki gihe numva rero ari ibintu ngarura inyuma ari ibintu ntera mu bantu umuntu wese witirirwa izina ry'Imana cyangwa ujya mu rusengero ukunda gusenga waba mu buzima bubana n'ibimenyetso Imana iguhaye byagiye bidufasha umusore yakubaza muri bene uburyo yakubwira ati sinabajije Imana none waje gukora iki kutabajije Imana uje ngo tuganire ibiki urumva umuntu baho mu buzima bwo kumva n'umurambagije ariko Imana yavuze nta hari buhurire n'umuntu uri bumuhagarike mu nzira ngo bajye muduhuru wumvaga ko ibintu byose foromira ariko Imana yategetse ngo bibe bimfasha urumva umuntu nyijijwe ngenyine mu muryango ngana gutyo iwacu ntibaza gakiza icyari cyo byasabaga kwera imbuto kugira ngo iwacu banambohore nshinzwe ibintu byinshi mu rusengero ndi umuyobozi w'amasengesho mba muri korari nabaye umwigisha w'abantu ufite imyaka 15 biravuze ngo umunsi wanjye nagiraga wari wo kuwa mbere iyo mirimo yose kugira ngo ababyeyi bakubohore nuko wera imbuto ababyeyi bakabona ko uyu muntu ibintu ajyamo bifatika nakundaga rero ibintu byo kugandukira ababyeyi narahingaga mu gihe cyo gutera intabire mu gihe amatangazo bayatangaje yo kubahiriza itorero nkabihuza nuko ndi bwubahiriza ababyeyi banjye nabyukaga kare nabyukaga kare nkatera intabire nkahinga imvura yabirimiragwa kuko nashakaga kubahiriza iby'urusengero nkashaka ko nari buve mu rugo iwacu bandebye nabi ndi buhavi iwacu bavuze ngo genda amahoro nkumva niho Imana iri buvuge nkumva amasengesho nasenze uwo munsi nibwo Imana iri buyaha agaciro namye mparanira ko ababyeyi banjye bamvuga neza ayo mateka nubwo buhamya n'imbuto nziza n'abasore bakayamenya nkagira abafiance benshi bashoreranye sinzi n'ibyari byo sindanatekereza n'ibyo gushaka ariko nkagira abantu bandambagiza none igihe kimwe ndicara ndavuga ngo rero kuko namenye ko Imana ivuga n'iyi sezeranije isohoza ndavuga ngo ndabona ngiye kuzashaka noneho reka mbwire Imana umusore nifuza twazabana igihe nzumva nakuze urumva umwana ufite ibyo bite nari ntaragera ku kigero cy'ubukure bw'ubukumi bwo guhitamo ariko numvaga fondasiyo yuko nakura kose yubakiye kuko Imana ivuze ndandika ndavuga ngo numva nshaka Imana kuzampa umugabo muremure uzampa umusore mugufi dore njye wangize mugufi ariko uzampa umugabo muremure ku buryo abantu bazajya badusura bakavuga bati dore umugabo nyirurugo nkumva mbyifuza kandi nkumva mbisabye Imana izabimba cyo ni kimwe nkabwira Imana ngo uzampa umusore nubwo azaba ari umukene ariko uzi kuririmba ijwi rya kabiri numvaga ijwi rya kabiri ndikunda njye naririmbaga siporano niko ubu tugenda dukura no kuba mu masengesho no kuvuga cyane majwi agasa n'ahagenda n'iminsi iri kugenda ariko nakundaga ijwi rya kabiri riri kumwe na siporano nategaga amatwi nkumva ibyo bintu biranejeje uzampa umusore uzi kuririmba ijwi rya kabiri icyo ni icya kabiri nasabye Imana mu buzima ejo hanjye h'urugo nkabwira Imana ngo uzampa umugabo ugira ubuntu bwinshi utari igisambo tuzajya tugira abashyitsi urumva mu ntara no guhinga ibijumba n'imyumbati umuceri twaburyaga kuri Noheli no kuba wabazi inkoko nkumva ntinya ko mukubaka kwanjye ibintu by'inyama kuba watanga inyama ufite umugabo w'igisambo abashyitsi bataho umugabo akagutuka cyangwa akagukubita uzagira ubuntu ku kigero tuzajya duteka n'inyama nazi habashyitsi ahubwo akumva ari umugisha twakoreye kandi ibyo bintu byose nkabyandika navuga ngo nanone Imana uzampa umugabo tuzajya tugendana tujye mu murimo wawe ntiyije ne antwaze umwana nkumva nibyo bintu nshaka ndabyandika uko senze nkabibwira Imana uzampa umugabo uteye utya icyaneraga gusaba Imana ibi bintu natangiye mbabwira ngo nabaye mu bihe by'amasengesho umwuka wera kankuza nkaba no mu byiciro ntari nageramo mu myaka kubera icyizere abantu bangiriraga tukajya tujya mu mpuguro z'abantu bazambaguje ubutumwa mu rugo nkumva umuntu avuze ati uzi ikintu yampoye
natetse abashyitsi bagiye ngo ntago yahaze cyo bintu bimpa gusengera ejo hangira ugo rwanje ntangira kurusengera ndurema rutari rwanaba ntaramenye ngo numugabo niki mvuga ngo bira bintu biramutse bibaye n'igihe nakorereye imana imana ikampemba urugo rumeze kuri abadiyakoni n'abashumba bakajya baza kutwunga tuzize ku mugabo yarakaye ngo nagabuye numvaga byari kuzambera igikomere bituma mbibwira imana hakiri kare ko numva nshaka umugabo udafite izingeso imana irabikora mu rugendo rero rwo gushaka umusore umwe arambenguka yari umwadeperi wacu tuvuga ariko se kumbo n'abantu baguma bandambagiza reka nemere ndamwemera numva muri iyo myaka yacu za muri 1978 ntago hari bwaje itegeko ry'uko abantu basezerana mu rusengero barinze kubanza guca mu rukiko ubona bikoraga nyuma hari hakiriho urugendo rwo kwiyubaka mu mpande zose umusore ndamwemera ariko mwemera byagahato yandambangije amata akoresha n'abahanuzi b'ibinyoma ariko nyenga amaza warasenze ati narasenze ndabugara rero ubwo wasenze imana ikakunyobora reka nange nsenge ngewe nkasenga sinarote nagiraga impano y'inzozi cyane n'ubu iyo nagiriwe ubuntu impano y'inzozi imba bugufi kurenza izindi zose nkakaya kayongo ndebe ko hari n'icyerekezo reka da biranga ngewe nkamwandikira nkamubwira ngo ko nsenga simbone ejo hanjye nawe bimeze bitatu ubwo n'ukunyanga yari muremure ariko nkabona ntago bijyanye nuko ntekereza uburyo imana yabigenza ibintu imana itavuze nzubaka uru rugo gute twarigishijwe ko ibintu byacu byose by'abarukore hari amakuru atangwa mbere y'uko biba aribwo buzima twakuriyemo akabantu barananganiriza abakuru bakavuga bati ntago ibintu byose bibaruka imana yavuze imana yaduhaye ubwenge buhitamo aza gucama akantu k'impuguro ndamwemera mu ncamake ariko mwemera nta jwi ry'imana nta n'inzozi numva nyine nshoye umushinga wo kujya mu gupanga ubukwe ariko imana itavuze ariko nkumva ni ibintu binzanira akantu musore yemerera iwacu ko azakwe nk'ibyiri arazemera yari impfubyi ahantu arezwe yari ahatwe ariko ari umuntu utagira ukuri mu rugendo rwe rwo kunyemerera ko azakwa inka ebyiri inka ntazo yagiraga abantu yaratubwiraga ngo ni kwa shangazi we ariko ni ahantu yarezwe yari yarakuriye Burundi baza bazanye batahukanye ariko ari umurundi bwite akajya tubeshya ngo ni kwa nyirasenge iziriya nka n'izi wacu kumbi yari umuhako nkomeza gusengera ibyo bintu ariko amakuru imana iranayimana gihe kimwe imana ihagurutse umurundi kazi araza arambwira ngo uhoraho yambariye ngo nta bukwe buhari yaba ari muri iki gihe cyacu bari kuvuga ati ni umwesikoro waje n'umutekamutwe ariko mu myaka y'icyo gihe ntabwo iri jambo ryariho ndavuga buriya ubwo imana itabinyeretse nanjye inyeretse koko ko ari byo reka mubenge ariko amakuru nyamenye twarerekanywe mu rusengero n'inkwano yarazemeye igihe kiragira dutangira kwirukanka mu bintu by'ubukwe no gutumira yarabyihutishaga cyane nk'umunyakinyoma koko papa aza kugira ikibazo aravuga ngo ntabwo umwana wanjye nkuriye kumushyingira ari muto mbere yo kwerekanwa bivugana n'abasaza bari bahagarariye uwo musore aravuga ngo ni imyaka ibiri izacamo kugira ngo umwana nzamugwe abanza akure neza umuhungu kugira ngo yerekane ko ashoboye no kuba yarazi ko abantu bankeneye ari benshi aravuga ngo mwanyemerera nkaba mbakwereye imyaka ibiri nanjye nzayitegereza nta kibazo inkwano arazemera arangije tumaze kwerekanwa ahita acaho asubira i Burundi umwaka umuciyemo aza avuga ngo imyaka ibiri irarangiye tangira kumbwira ati umwaka umwe urarangiye reka undi tube dutangiye urugendo ibintu byose tubikore kandi kuko tuzahita njye nsubira kuba hanze reka dutangire twandikishe n'urukiko ndabyibuka komine icyo gihe niko bayitaga yari ahantu ku ruhuha kuvika amabuye ahantu mvuka ujya ku ruhuha n'urugendo rw'amasaha atatu kuhava n'amaguru nta moto zariho tugendana iminsi itatu tujya kwandikisha urukiko byanga tugasanga havutse impamvu tugasanga umuyobozi ntiyabonetse rwari urugendo rwo kugira ngo imana indinde kugushishya birakomeza muri urwo rugendo rwo kubura uburyo twandikisha urukiko umusore akodesha inzu hafi yo ku rusengero hagati y'aho yakodesheje inzu n'iwacu mu rugo no ku rusengero byari bituranye cyane nagombaga kujya ku rusengero nciyeho uwo musore yakodesheje umunsi umwe arambwira ngo ndabona ababyeyi bawe bangora uze kunsura
tuvuga n'ukuntu byagenda kandi cyaraziraga mu gihe cyacu ko wasura umusore nubwo mwabumpanga iby'ubukwe ntago byakundaga ndamubwira none wadutwemo n'uwuhe mwuka kuzazi wacu tukabihavugira kumbe uwo munsi yapanze kunterura inkwana ziko ntahazazikura kwari ukundi ndagisa twarepetaga ariko wa gatatu nzamuka ngiye ku rusengero aba yakodesheje amaradiyo n'abantu bagomba kunterura umusaza wanjye wo kwa data wacu arabimenya agogerera bugufi aho ngaho aza amasaha tujya kurepetera yari umunyagaturika ariko we yabaga aza amasaha iminsi njya mu rusengero bari bayizi arangije nari ndi imbere abandi bakobwa turirimbana bari inyuma yanjye musaza wanjye arazahita nkubita urushyi arimo ngo Frodo natabagicucu we ninde wakubwiye guca hano ntago wamenye ko bakugambaniye ariko ngo mbareka biri wasubiye mu rugo repetition ndayireka nsubira mu rugo nsubiye mu rugo nsanga amakuru y'iwacu bayamenye ko umusore yari yateruye abantu yateguye abantu bagomba kunterura tukishingira nibyo bukwe bigapfa imigambi yose nari mfite ikarangira imana ibirandokoye uri uwo mugoro bahita tega umuntu w'umusazi w'umurundi aramufata bahita bamujyana ubwo ngubwo icyo gika cya mbere imana ibirakindokoye kuko numvaga byanga bikunda ibintu byose nzakora bizaba binyuze mu bushake bw'imana kuko nari nararushye nkorera imana numvaga ibintu nasabye imana bigomba kuzambaho mbyizeye kandi bidatinze yikubitaho undi musore turerekanwa birarangira kuko urabizi imbere byasabaga gucamo igihe kinini aza kugira agisida agize agisida ararwara amaze gukira hari mu kwezi kwa karindwi 1998 umutware mfite ubu uwo twubakanye tubyaranye abo bana yari katireri we yari umuporoso na mama wanjye ari umuporoso ari abadiyakoni mu itorero akajyazi wacu barumuna banjye babatijwe bakijwe barabanje kuba abaporoso akambona kubera ukuntu abantu bantinyaga badakijijwe ntabwo yagombaga kugira ikintu ambaza ariko akankunda atarabimbwira yumva amakuru ko mfite ubukwe umudiyakoni wabo afite ubukwe abona byarenze ihaniro kuba yandambagiza ajya kumupfumu ariko mbere yuko ajya kumupfumu wabanza kuza kutubera umushyitsi wacu nabaga mu itsinda ryakira abashyitsi yari umusore mwiza mu gihe cyacu araza ninjye wakiriye abashyitsi uwo munsi nari protokoli ndamwakira ntabwo mu by'ukuri najyaga numva ko hari ahantu nahurira n'umuntu udasenga ntabwo byabagaho no mu buzima busanzwe n'ahantu nakuriye n'ubu n'ahantu iyo ngeze kuri kavukire ntaho nahurira n'ubuzima budasenga umusore aranyandikira agapapuro arambwira ngo nagukunze urimo umwuka w'imana ndamubwira ni byiza arambwira ngo none ko hariho gahunda yo gushyira abantu mu muco nakundaga guhimbaza arambwira ngo tuzagutora mu rubyiruko hari n'amasaha 8 mu bantu tugomba gutora bigisha abantu by'umuco ubumwe n'ubwiyunge mu tugari urimo bajyaga bakora ibintu byo guhuza urubyiruko ruvuye hanze n'urwari mu gihugu kugira ngo abana bongere kwiyumvananamo tukirirwa tubyina kandi twebwe mu gihe cyacu twumvaga atari byo kuzajya kwirirwa ubyina ibintu by'ibihimbano tutazi njya mu rugo ndavuga ngo kadereri yavuze ko ngomba kujya mu nama uwo munsi inama ndayisiba nyisibyo bohereza abakuru de fesi bo kuza kunjyana ubu uyu munsi tubana yaragerageje kujya kumfungisha ngo ndare mu kagari ko nanze kujya kubyina bwari uburyo bwo kugira ngo ajye mbonera bugufi ndangije umusore arambwira ati numva naragukunze harya ngo ufite ubukwe nimfite ubukwe aravuga ufite icyizere ko ubukwe buzataha ntibuzataha kuko ibyacu ni amasengesho haranyihorera amaze kunyihorera nyuma yabwo nari mu myiteguro ubukwe bwari burimbanije ndibuka njya gutumira korari y'ahantu batima yari hitinze iririmba nandika ibaruwa uyitumira mfite ubukwe birangije aza kunsura mu rugo ari kuwa kane 8 umugabo tubana mbere ya jenoside mukuru we watabarutse mu ntambara yahoranye mukuru wanjye wo kwa data wacu urumva twagiye muri uyu muryango twisubiranamo uwo mukuru wanjye wapfakaye mu ntambara yarabyaye muri iyo minsi habura umuntu umufasha uwo mugabo wanjye asaba mama nk'umudiyakoni baravuga ngo ko hari umuntu wantumye ko mama divine yajya kumukorera frotine yajya kumukorera wabyaye mwamwohereza erega gukizwa no kwera imbuto ntakagume mu by'idini gusa ngo yibagirwe n'umuryango kandi numva nibyo aza afite akantu urabona amasashi yahozeho y'icyatsi yabaga ariho karindari
azayifite mu ntoki yayizinze nk'uko umuntu yagusuhuza afite nk'akanote mu kiganza ashuhuje arakamfumbatisha n'imfunguzo arazimpereza arambwira ngo izi mfunguzo iyo umuntu ahaye undi mfunguzo uzi icyo bisobanura nabwo ntabwo nzi icyo bisobanura umuntu aba amuhaye ububasha ndaseka nangira ivuga ngo sintinda ndagiye ubwo nzakomeza mbasure yahagurutse aho nanjye njya mu nzu mpita nshyiramo agatenge ndamukurikira ari saa saba z'amanywa ababyeyi banjye bari aho ndamuherekeza kandi n'abakijijwe sinabaherekezaga numva umutima wuzuyemo ko muherekeza ako ngeze mu marembo ndamubwira ngo ariko wa musore we ko bitemewe ko duherekeza abasore badakijijwe wagiye cyangwa ugaca iyindi nzira ngiye nkabona uko njya kureba mukuru wanjye ko numva binteye impungenge kugukurikira kandi udakijijwe aramwe ngo nta kintu bitwaye kuko we yari azi ubufindo ahubwo reka nicara aho wowe ukomeze ugende ndaza wagiye narakomeje ndagenda reba umuntu nambaye sinashyira yashashe hasi ndayifata nambara nyifite n'imfunguzo z'abandi ndangije ndagenda ngeze kwa mukuru wanjye ntaranicara barahansanze ndicara ndamubaza ese amakuru yawe ni meza mukuru wanjye arambaza ngo ariko frutine ufite icyizere ko ubukwe bwawe buzataha ndamubwira numva mfite icyizere ko ubukwe buzataha ndangije kumubwira ayo magambo arisohokera aca mu gikari ansigana n'uwo musore musore ahita ko akinga arambwira ngo uziko uyu munsi ubaye umugore wanjye simuzi ntituraganira cyakora namubonaga ari umusore w'umujeni unatuyoboye ahantu nta bundi buryo nari muzimo no kuba atari umwa ADEPR ubwacyo cyari ikibazo cyagombaga gutuma mubenga ndamubaza ndaba umugore wawe gute arambwira kureba mu ntoki iyo shashe ufite n'imfunguzo nibikwemeza ko nagutwaye ubwo sinigeze nsubira mu rugo mu ncamake birangira ngiye ndabyibuka narindi no mu masengesho y'iminsi irindwi uwo wari umunsi wa kane w'amasengesho twari dufite ikiraka cy'umuntu warwaye abadayimoni ku mudugudu wacu nk'itsinda ry'abahetsi dufite gahunda yo kumusengera iminsi irindwi twarayihaye ndabyibuka mva mu rugo mama yarambwiye ngo dore ugiye wanitse imyenda urabanguka kugira ngo uyanure nta muntu uri buyikwanurire kuko turi mu kazi kenshi tuvuga ngo mama kubizi se njya ntinda mu gasozi nari mfite tageti y'uko ngiye kwitaba uwo mukuru wanjye nkamufasha aho turimo duke nkahitira mu masengesho kuko hari igihe cy'abacengezi tutararamo nkahita ko ntaho ibyari gutaha birangira ashatse sinzi umusore niba agira inzu sinzi niba agira hatanu kumubona mu muhanda urugendo rwanjye rw'ubukumi sinavuga ngo ni ukwishyingira ishashi birantwaye mu ncamake nubatse urugo kubw'imiti kubw'imbaraga ntazi ndibuka ngeze mu marembo nabaye nkugarura akenge amakuru ahita amenyekana ko ngo banteruye basaza banjye n'amafamiye barazamuka batekereje ko batangiye kunywera baza baje kunyura n'ibiziriko ni amateka azwi ahantu tuvuka bangezeho mu by'ukuri nta kintu umusore yari bwankoreho cyagombaga gutuma ntatanu ku bwenge bwari bwagiye barambaza ngo ni iki twagufasha muri uyu mwanya ndababwira ngo nta kintu mwamfasha icyo mutamfashije kare ubu byarangiye mbivuganwa n'akanwa kanjye bo babyumva mu kinyarwanda cy'uko wenda naba nashatse wenda hari imiziro yindi nakiriye ariko mukuri ntayo nari nakiriye ntabwo nzi ibyamvugiragamo mpakanira abasaza banjye ko batantahana nta bya bindi ngo umuntu muravuga nangwa ibitenge nta kunegosiya n'umuntu ngo nemeye ko ngiye kwishyingira oya niba nari buzabeho nta mwenda ngira ntabwo mbizi tugeze mu marembo nsanga abantu biteguye umugabo urumva yari umuporoso yarasengaga mu by'ukuri azana bibiliya ntangira kurira mba nk'umusazi nibaza ibintu bimbayeho arambwira ngo wibabara kubera ko tudasezeranye ngewe ndakijijwe nanjye nubwo ntari umwa ADEPR iyi ni bibiliya nzakubera umugabo nzakugandukira nzakurutira n'abadeperi bakurambagije bose urugendo rwanjye rw'ubukumi rurangira kuko yarabonye ko amafamiye atangiye kuza kuntwara nta kindi yagombaga gukora ariko ubu nsoza iyi nkuru ndashima Imana mu bintu byose nababwiye ntangira ubuhamya byose ibyo nasabye Imana yarabyujuje mu buzima bwo kubakana nawe n'ubu asa nahakuze aririmba ijwi rya kabiri ukavuga ngo ntago nava kandi duturiye umupaka nkavuga ngo numva nshaka kuzajya ndirimba
n'umutware wanjye abarundi bagahagarara niko byagiye bigenda ambera umwizerwa mu buzima bwo kubaka n'ubasirwa imyaka 22 nitatirengaho sindigera nicuza yambereye umukristo mwiza urumva abantu umuntu tubyaranye abana 9 umwana wacu w'imfurafite imyaka 22 yambereye imfura ambera umukristo ngira umugabo wenda kugira metere 2 muremure nkuko nabisabye imana ndongera mbira imana ngo mukubaka urugo uzandinde kuba ingumbu uzampa abana kandi benshi uzampa abakobwa bake nababwiye ngo ngira abahungu 6 n'abakobwa 3 ibintu nasabye imana ndingaragu cyangwa ndi inkumi imana yarabyumvise impabana nayisabye ntiyangira ingumba urumva mu myaka yanjye mfite n'umuryango mfite imana yaranyumviye kandi simbyicuza nigeze najya guha abantu buhamya ubu buhamya umuntu arambaza ngese kuwa wabyirutse wumva imana ivuga kuki imana yaretse ibi bintu bikubaho wenda dusoza ndagira ngo mbwire abantu banteza amatwi uko utekereza n'inzira wacamo bihabanye n'ibyo imana yibwiriza kugirira ubuntu niyumvaga n'igikundiro nari mfite no kubona mfite umwuka wera mba mu itorero rifite abantu numvaga nzakora ubukwe bukomeye mu gihe cyanjye bw'igitangaza ariko imana yari izi ko ibyo nayisabye biri ahandi hantu nge ntazi umuporoso kuva tubanye yahise akizwa no kujya kwifungura avuga ngo sinzajya kwigaburo ryera umudamu wanjye atari yakomorerwa mu kujya kwihana muri ADPR yavuze inzira zose n'ubushobozi yakoresheje ngo tubane aravuga ngo kuko umukoresheje imiti byo uhore kuko ntago yanyemeye ntiyaranzi ubushobozi nakoresheje namukunze mbona atazanyemera nca muzindi nzira ariko ndahiye ko nzamubera umwizerwa baramusengera kwera yarabatizwe mu mazi menshi baramwakira atangira na tubana muri korali bya migirire n'imico ya gikristo nasabaga anyerera imbuto ubu dufite umuryango mwiza nagira abantu inama z'urugo kuko nabonye imana igitanga urugo rwiza ariko bigacaho wowe udatekereza numva niba nari umwadeperi wabatijwe ukakurira mu biganza by'imana ni gute imiti yari ikwiriye kundemera urugo mu bundi buryo inzira rero wibwira ko wahuriramo n'imana ntago ari imana icamo si kenshi bishoboka numvaga nzabana n'umunyamasengesho nari nzi n'abantu benshi aho duca tujya kubwiriza n'abantu bose mu buzima bambonagamo nari nk'uwo kuzashakwa n'umwana wo mu bashumba wenda mu buryo bwiza ariko ntago ariko byagenze ariko ndashima imana ibintu byose imana yansezeranije muri ubwo buzima bwo gusenga inzira byaciyemo izo arizo zose uyu munsi byarakunze mu ncamake ntukibaze uburyo uzahura n'imana ntukavuga ngo numva amashuri niza ariyo azampa kubaho imana ifite ubundi buryo wabaho ndavuga ngo ubwiza mfite buzampa forumire y'umugabo nzashaka oya ujye usenga wizere uburyo bwacu bwo kubaho none n'ejo biri mu maboko y'imana yibwira ibyizatugirira murakoze continue urakoze utanze n'impuguro ku banyamasengesho ndetse no ku babyeyi n'ukuri imana iguhe umugisha gusa ngaruke ndabona uri kontineri koko tuzagutumira n'ubutaho ukongera ukavunga usibye kumenya neza yuko iby'imana yagushyizemo ari byinshi bitazarangira imana iguhe umugisha rero kuba wemeye kubana natwe namwe bakunzi ba isezerano tv turabashimiye kuba mukomeje kubana natwe kandi mubitugaragariza ntitwasotse y'amahoro ibahe umugisha shalom shalom